Twongeye kugaruka rero muri iki kiganiro turimo tureba ubutumwa bwiza bw'umusaraba, ubutumwa bwiza. Abantu mwese mudukurikiye, mukomeze mukurikiye ino chaîne kugira ngo tukomeze kumva icyo Imana ivugana natwe mu ijambo. Turabaramukije rero mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Reka twige, uyu munsi tugiye kwiga cyangwa se kureba icyo Bibiliya ivuga ku bigendanye no kubatizwa cyangwa se icyo Bibiliya yita ibya mbere bya Kristo. Turasoma mu Baheburayo igice cya gatandatu, niho duhera uwashaka kugira ngo amenye ese twize ku biki uyu munsi, ese ni ibihe twaganiriyeho. Turifashisha igice cya gatandatu cy'Abaheburayo ngo tugende tureba uko Bibiliya igenda ivuga ku byo yise ibya mbere bya Kristo. Biragaragara yuko yavuze ngo hari rimwe cyangwa hari kabiri, biba bigaragara ko hari ibindi bikurikira. Hanyuma rero buri mukristo akwiye kumenya ibya mbere bya Kristo kugira ngo yubakwe neza ku bifatiro. Reka dusenge mbere yo gutangira. Nagushimiye mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, ko ari wowe uzi byose, ko ari wowe watumenyekera tutarabaho, kandi ko ari wowe utwishyira kugira ngo tuboneze rwose n'ubuhererwe icyubahiro. Ndagushimiye rero ko ari wowe uduhaye iki gihe kugira ngo Umwami wacu turusheho kuganira iby'ubutumwa bwiza, turusheho kukumenya, twunguka kukumenya. Nuko rero yaba twebwe ndetse n'abagiye kudutega amatwi bose bagubwe neza, kandi uwigisha n'abumva bose bahabwa umugisha nawe. Urakoze Mwami Yesu kuri kumwe natwe, ukomeye Umwami wacu Yesu Kristo tuzajye twizeye. Amin. Reka dusome rero igice cya gatandatu cy'Abaheburayo uko havuga. Haranditswe ngo, nicyo gituma dukwiriye kuba turetse guhora mu bya mbere bya Kristo tukigira imbere ngo tugere aho dutunganirizwa rwose. Twe kongera gushyiraho urufatiro ubwa kabiri ari rwo kwihana imirimo ipfuye no kwizera Imana, cyangwa ngo twongere kubigisha ibyo kubatizwa no kurambikwaho ibiganza no kuzuka kw'abapfuye n'urubanza rw'iteka. Icyakora Imana nibikunda tuzabikora. Ya murumva yuko harimo ibintu byinshi birimo kuvuga ayite ibya mbere bya Kristo. Umwanditsi yavuze ngo dukwiriye kureka guhora mu bya mbere. Nuvuga ngo ibyo bya mbere ntabwo dukwiriye kubihoramo, ahubwo dukwiye kwegera imbere kugira ngo tugere aho dutunganirizwa rwose. Nuvuga ngo kugira ngo tugere ku kigero gishyitse, ngo twe kongera gushyiraho urufatiro ubwa kabiri ari rwo kwihana imirimo ipfuye no kwizera Imana. Nuvuga ngo urufatiro ubundi ni ukwihana no kwizera Imana. Nuvuga ngo urwo ni urufatiro rwa mbere, cyangwa ngo twongere kubigisha. Noneho ajye kutubwira ibindi bigize urwo rufatiro rwa mbere, cyangwa twongere kubigisha ibyo kubatizwa. Njyewe rero nagendere kugira ngo tuvuge kuri kano kantu ko kubatizwa, nubwo ibindi nabyo tuzagenda tubivugaho, kurambikwa ibiganza, kuzuka kw'abapfuye n'urubanza rw'iteka. Ubundi ibyo ni ibya mbere umukristo akwiriye kubazi akabimenya. Ya naho ngo rero tugiye kuganira kugira ngo tubanze turebe se ubundi kubatizwa ni iki. Utundi natwo tuzagenda tuvugaho uko tuzagenda tubona umwanya. Reka dusome nanone kugira ngo tumenye kubatizwa icyo ari cyo. Ubusanzwe hari kubatizwa dusanzwe tuzi, ariko kuba umuntu yajya mu rusengero cyangwa se aho abarizwa muri denominasiyo runaka, bakamuhamagara bakamubwiriza ibyo bamubwirije, barangiza bakamubwira ati nahaguruke. Hari abashyiraho periyode yo kubanza kwiga ibyo bita kwigira igice, ubwo ndavuga cyane cyane amadini ya giprotestanti. Hari n'abandi bahita babatizwa ako kanya, ukizera ukabatizwa biterwa na doctrine idini runaka rigenderaho. Ariko twebwe tugiye kureba noneho icyo Bibiliya ivuga kuri ibyo bintu byose. Abaho umubatizo w'amazi menshi, akabaho n'umubatizo wo ku gahanga. Sadepa biterwa n'iyo dini cyangwa se n'imyemerere na discipline bagiye bashiraho. Ariko twebwe ntabwo tugiye kureba no kuri discipline, ahubwo turareba ku cyo Bibiliya ivuga ku bigendanye no kubatizwa. Rero ubusanzwe kubatizwa ni igishushanyo, kubatizwa k'umubiri ni igishushanyo cy'ibyabereye mu mutima. Ni nko kukwereka ko wenda mfatiye ku rugero kuko tubisanzwe tubizi, ubundi barakubwira uzaze kubatizwa gushira muri Yorodani, bakakwigisha kuzifata mu matizo by'umwihariko. Ndavuga nkanjye ko nabatijwe, kuko yatijya iyoroshye kugira ngo tukwinike mu mazi hanyuma tukuvanemo.
nk'ikimenyetso cy'uko upfuye uvuga ngo amazi noneho ni ikimenyetso cy'uko upfuye hanyuma upfu akaba azutse undi muntu mushya mu rupfu rwawe ntabwo bigendeye ahubwo mu rupfu rwawe habonetsemo undi muntu mushyashya nicyo gituma rero usanga n'abantu batumira abagenzi babo bati muzaze murebe ubundi iyo umuntu yapfuye no mu buzima bwacu busanzwe dutumiza abantu bakakujya ngo babe abatemwanyaje baze kudutabara ariko banahamya neza ko yapfuye bagasiga rero bamutabye mu itaka ubwo n'urupfu rusanzwe abo bantu bose baje kureba cyangwa se baje kumara umubabaro umuryango wabuze uwe ni abahamya bemeza kuko ko yapfuye kandi kuko katazongera kubaho ni ukuvuga ngo muramutse mutabye umuntu nyuma mukongera mukamubona byaba ari ibintu bidasanzwe sinzi ko ari n'uwamwegera yaba haba havutse ikindi kibazo hanyuma rero kumubatizaho bahamagara abo bantu nyine nk'abatemwanyaje yuko ugiye gupfa kuri wowe wa kera hanyuma hakaba hagiye kubaho umuntu mushya ibyo rero bagiye gukora ni igishushanyo cy'ibyo warangije kubaho mu yandi magambo ni nko kwemeza yuko wowe bari basanzwe bazi atari wowe ugiye kuba uriho ahubwo hagiye kuza umuntu mushya waremewe ibyo gukiranuka ubundi kubatizwa n'uko ngo byagakwiriye kugenda noneho rero reka turebe ikibyanditswe bivuga reka turebe nkuko twari tumaze gusoma twavuga ngo nicyo ngo ntabwo dukwiriye kureka guhera mu bya mbere bya Kristo ariko gushyiraho urufatiro ngira ngo Paul yabivuga we ndahumva ko ni into ba mbere igice cya gatatu bakora into ba mbere igice cya gatatu umurongo wa cumi reka turebe iby'uru rufatiro Paul arimo avuga bakora into ba mbere igice cya gatatu umurongo wa cumi haranditswe ngo nk'uko ubuntu bw'Imana nahawe bungana nashyizeho urufatiro nk'umwubakisha w'ubwenge undi yubakaho ariko umuntu wese yirinde uko yubakaho kuko nta rundi rufatiro umuntu abasha gushyiraho keretse urwashyizeho ari rwo Kristo ariko umuntu niyubaka kuri urwo rufatiro izahabu cyangwa ifeza cyangwa amabuye y'igiciro cyinshi cyangwa ibiti cyangwa ibyatsi cyangwa ibikenyeri umurimo w'umuntu wese uzerekanwa urya munsi niwo uzamwerekana kuko uzahishuzwa umuriro akaba ari wo kandi uzagerageza umuntu wese ni ukuvuga ngo Paul asobanura urwo rufatiro aravuze ngo urufatiro nta rundi iyo fondasiyo nta yindi wenda badatekereza ko ari yindi fondasiyo ahubwo iyo fondasiyo ni Kristo ahita anabwira abantu ati mwirinde uko mwubaka noneho kuri Kristo ngira ngo wenda urufatiro ubwo abaheburayo bavugaga bati twe kongera gushyiraho urundi rufatiro ngira ngo urufatiro umuntu arwumvishe noneho ko ari Kristo himself ni Kristo ubwe ni ukuvuga ngo iyo dusomye rero igice cya gatandatu cy'abaroma igice cya gatandatu cy'abaroma kugira ngo tugende tureba koko kubatizwa n'iki umuntu abatizwa ryari biba byagenze bite bitandukanye wenda n'ukundi abandi babivuga ariko reka turebe uko bibiri bivuga kugira ngo abantu bose bagende tuganire amashira cy'inyuma umuntu wese agenda anyuzwe reka turebe igice cya gatandatu cy'abaroma uko Paul abivuga igice cya gatandatu cy'abaroma aranditswe ngo nuko tuvuga iki tugumye gukora ibyaha ngo ubuntu busage aravuga ati ntibikabeho mbese twega bapfuye ku byaha twakomeza kuramira muri byo dute ntimuzi yuko twese ababatirijwe muri Yesu Kristo twabatirijwe no mu rupfu rwe ni ukuvuga ngo hano noneho aravuze ati mwebwe bari barabatirijwe muri Yesu Kristo mwabatirijwe no mu rupfu rwe mu yandi magambo mwarapfuye nuko rero kubw'umubatizo twahambanywe nawe mu rupfu rwe kugira ngo nk'uko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa Data wa twese aba ariko natwe tugendera mu bugingo bushya tugendera mu buzima bushyashya butari bwa bundi ni ukuvuga ngo twebwe ababatirijwe nk'uko icyo gishushanyo gikorwa bakujyanye kuri Yorodani bakubwira bati turakubatije upfuye ku muntu wa kera ku migenzereze yawe ugiye kubyereka abantu ko ariko byagenze batongera kugutekereza ko wari wa muntu mubi ahubwo no hajeho umuntu mushya waremewe byo gukiranuka nk'uko Bibiliya ibigaragaza Paul yavuze ngo rero ngo twebwe kubw'umubatizo noneho kubw'uriya mubatizo ushushanyo cyari cyaratubayeho twabambanywe nawe mu rupfu rwe kugira nk'uko Kristo yazuwe n'ubwiza bwa Data wa twese aba ariko natwe tugendera mu bugingo bushya ni ukuvuga ngo nk'uko Kristo yazuwe n'ubwiza nta kindi aba ariko natwe tugendera muri ubwo bwiza butuzure tugendere mu buzima bushyashya
ubwo twateranijwe nawe gusangira urupfu nk'urwe niko tuzaba duteranijwe nawe gusangira no kuzuka kwe. Kandi tumenye iki yuko umuntu wacu wa kera yabambanywe nawe kugira ngo umubiri w'ibyaha ukurweho twe kugumya kuba imbata z'ibyaha, kuko twapfuye, kuko wapfuye aba atsindishijwe ibyaha. Ariko niba twarapfanye na Kristo twizere ko tuzabana naho nawe, kuko tuzi yuko Kristo amaze kuzuka atagipfa urupfu rutakimufiteho ubutare. Ubwo urupfu yarupfuye rimwe risa kubw'ibyaha, ariko ubwo ariho kubw'Imana. Aba ariko namwe mwiyumvamo ko mwapfuye kubyaha mukaba muriho ku Mana muri Kristo Yesu. Noneho ntimukimike ibya mubiri yanyu izapfa ngo mwumvire ibyo bategeka. Nubwo ngo Paul yarimo asobanura kubatizwa icyo ari cyo, arimo avuga ati ni ugupfa ku migenzereze ya mbere y'iyi si, ahubwo tugafata ubuzima bushya bwo muri Kristo Yesu. Ngo ntitukimike imibiri yacu, ntitukimike ibyaha mu mibiri yacu izapfa, ahubwo tugendere mu bugingo bushya, tugendere mu buzima bushyashya butari bwa bundi twagenderagamo tutaramwizera. Ni ukuvuga ngo turagenda tuganira neza kugira ngo tumenye icyo kubatizwa icyo ari cyo. Mu yandi magambo rero, nk'uko mbanje gusobanura kugira ngo buri muntu wese yumve umubatizo yabatijwe kuko wari we w'amazi menshi cyangwa se kubatizwa amazi menshi, tuzabisobanura turebe ayo mazi ni iki, bigenda bite kugira ngo umuntu abatizwe muri yo, gutyo turagenda tubivuga mu kiganiro turi buze gukomeza kugirana. Hanyuma rero uwo mubatizo uwo nawe wenda mwabatijwe muri denomination runaka mubarizwamo, na Yesu yarawubatijwe ubwo Yohana yajyaga kumubatiza, ngira ngo murabizi, ndibaza ko ari Matayo gutyo cye cya gatatu gutyo cumi na gatanu ahantu amusanga ngo amubatize. Reka turebe uko havuga icyo gihe Matayo cye cya gatatu kuri cumi na gatanu gutyo muri icyo gihe Yesu ava i Galilaya kuri Yorodani asanga Yohana ngo amubatize. Ni ukuvuga ngo Yesu agiye kugira ngo asange Yohana ngo amubatize, nawe ashaka kumuhakanira ati ko ari jyewe wari ukwiriye kubatizwa none ni wowe unsanze. Ahise amubwira ati yee, ati ni jyewe ubundi wari ukwiriye kubatizwa nawe, ati none uransanze ngo nkubatize. Ni ukuvuga ngo ubundi kubatizwa ni kwa doctrina, gushira umuntu mu myizerere, nibyo bita kubatizwa. Turakomeza tugende tubireba apa ariyo kuba ari igishushanyo kuriya tubikora kuri Yorodani, ariko no hari ukubatizwa kukuri ariko kwizera Yesu Kristo cyangwa se kugenda mu migenzereze mishyashya, iyo nibyo akaba aribyo bita birahita umuntu kubatizwa. Rero niyo impamvu Yohana ahise ahakanira Yesu ahubwo ati ubundi ni njyewe wari ukwiriye kuza mu bwami bwawe, niwe wari ukwiriye kunyinjiza mu migenzereze yawe, ati none uraje ngo nkubatize. Bigaragara ko Yohana yari afite ukundi gutekereza, ntabwo we yabibonaga nk'ayo mazi agiye kumwirikamo, ahubwo yabaza ati ni njye wari ukwiriye kugenda kubatizwa nawe. Maze Yesu aramusubiza ati emera ubikore kuko ari byo bidukwiriye ngo dusoze gukiranuka kose. Ahera ko aremera, ni ukuvuga ngo Yohana aremera kugira ngo basoze ibyo gukiranuka kose, ni ukuvuga ngo kugira ngo abantu bamenye ko ibyo bintu birimo gukorwa aho ngaho babyemere, kuko Yohana ni we wahamyaga Kristo. Na hano rero niwe wagomba kumuhamya mu rwego rw'umubatizo, ariko atari ukuvuga ngo aramujyana mu myigishirize ya Yohana. Ni ukuvuga ngo Yesu nawe turabibona yuko yabatijwe kandi akabatizwa kuri Yorodani mu mazi menshi nk'uko ibyanditswe twasomye birimo kubitubwira. Ariko noneho turaza gusanga hari umurongo Yesu amaze kubatizwa na hano yaje kwegera imbere, nkuko turi bubone muri Mariko igice cya cumi umurongo wa 38, aho yongeye kuvuga ati ndabatizwa, abwira abigishwa be, umwe yaramusabye ati turashaka ko buri muntu wese azicara mu bwami bwawe iburyo cyangwa ibumoso. Ni umubyeyi wa Yohana niwe wagiye kumubaza ati turashaka uturangire uduhe ubutware kugira ngo mu bwami bwawe umwe azicare iburyo undi yicare ibumoso. Ariko noneho Yesu aravuga ati none se mwabasha kubatizwa mu batizo nzabatizwa? Ni ukuvuga kandi tubona ko Yesu yari yarabatijwe, ariko noneho reka turebe impamvu yamubwiye ngo none se mwabasha kubatizwa mu batizo nzabatizwa.
kugira ngo mwicare koko mu bwami bwanjye biragaragara ko wa mubatizo no twabatijwe yabo wo muri Yorodani udakwiriye kugira ngo umuntu yicare mu bwami kuko bino bintu yose ari kuvuga arabivuga ariko deja yari yarabatijwe mu batizo wa Yohana ariko abwira abantu ko bakwiriye kubatizwa mu batizo azabatizwa kugira ngo babone uburenganzira ubinjiza mu bwami bwa Yesu reka dusome icyo gice cya 10 cya Mariko umurongo wa 38 turebe haravuga iki kuki Yesu yavuze yuko abantu bakwiriye kongera kubatizwa abo ngo barimo kubwira kugira ngo babashe kubona ubushobozi bwo kuzicara mu bwami bwe reka turebe igice cya 10 umurongo wa 38 haravuze ngo igice cya 10 umurongo wa 38 bafite Bibiliya namwe tugendane kugira ngo dusome nuko Yakobo na Yohana na bene Zebudaya baramwegera baramubwira bati mwigisha turashaka ko duha icyo tugusaba cyose arababaza ati murashaka mbahe iki baramusubiza bati uduhe kuzicara mu bwiza bwawe umwe iburyo undi bumoso maze Yesu arababwira ati muzi icyo musaba mwashobora kunywera ku gikombe nzanyweraho cyangwa kubatizwa umubatizo nzabatizwa ndukuvuga ngo hano barimo barasaba ati uduhe icyo tugusaba mwami ahita abwira ati murashaka iki ni iki mushaka ngo gibari baramusubiza bati uduhe kuzicara mu bwiza bwawe iburyo undi ibumoso mwandi magambo uduhe ubushobozi bwo kugira ngo tuzabe mu bwami bwawe arababwira ati ehe ibyo ni byo ko bisaba izindi processes ibyo nakabibahaye ariko reka basubize kuko yari yabwiye ati murashaka ko mbaho iki maze Yesu arabasubiza ati ntimuzi icyo musaba ati icyo musabye ntabwo mukizi ati none se mwashobora kunywera ku gikombe nzanyweraho cyangwa kubatizwa umubatizo nzabatizwa nuvuga ngo kandi Yesu twabonye ko yari yarabatijwe na Yohana ni uwe mubatizo wundi arimo avuga rero abantu bagomba kubatizwa kugira ngo bicare mu bwami bwa Yesu biragaragara ko doho wa mubatizwa twabatijwe muri za Yorodani zitandukanye bitari qualified kugira ngo umuntu yicare mu bwami bwa Yesu Kristo kuko tubonye ko abigishwa bamusanze bakamubaza bati ko dushaka kugira icyo waduha akababwira ati ndabaha iki ati twemerere tuzicarane nawe mu bwami bwawe umwe mu bwiza bwawe umwe ari iburyo undi ari ibumoso arabwira ati ibyo ngibyo rwose nakabibahaye ariko se noneho mwabasha kunywera ku gikombe nzanyweraho kuko katari ugupfa kwicara gusa kuko mwagiye muri Yorodani cyangwa mwabasha kubinyweraho ikindi mwashobora se kubatizwa ku mubatizo nzabatizwa kugira ngo byibuze ibyo bintu bibashe kubasohoraho nk'icyo kibazo yababwiye baramusubiza bati tuzabishobora turabishobora Yesu arambwira ati koko igikombe nzahweraho muzakinyweraho kandi umubatizo nzabatizwa ni wo namwe muzabatizwa uyu mubatizo rero ni wo nshaka kugira ngo turebe Yesu umubatizo ni umubatizo ki uha abantu kwicara mu bwiza bwa Data biragaragara yuko rero atari wa mubatizo Yohana yarimo kubatiza ya sibyo rwose kuko abahakaniye akababwira yuko kugira ngo bicare mu bwami bw'Imana bagomba kubatizwa mu batizo wa Yesu Kristo reka tubanze gato kongere turebe mu byakozwe n'intumwa igice cya gatatu umurongo w'icumi turebe ngo haravuga iki byakozwe n'intumwa cyo cya 19 dukomeza tureba kuri ibyo by'umubatizo byakozwe n'intumwa icye cya 19 umurongo wa gatatu bibutsa ko Yesu arimo avuga umubatizwa azabatizwa hano yari agiye kujya ku musaraba ariwo cyangwa se igikombe yankwereye umurabyibuka ari mu gasamba ka Getsemane arimo asaba Imana kugira ngo imurenze icyo gikombe ni ukuvuga ngo rero icyo yari agiye gukora ni ukugigorogota n'umubatizo yarimo arengurira reka dusome turebe igice cya 19 cy'ibyakozwe n'intumwa kugira ngo tubanze tubashe kugenda tureba ese kubatizwa ni iki umuntu abatizwa ryari niwe mubatizo ukwiriye umuntu yabatizwa kugira ngo abagiye mu bwami bw'Imana mbese bigenda bite kuri 19 rero ibyakozwe n'intumwa umurongo wa gatatu wenda reka turebe duhere ku murongo wa mbere Paulo ariko rino Paulo anyura mu bihugu byo haruguru asohora muri Efeso asanga yabigishwa bamwe arababaza ati mwahawe umwuka wera mutangiye kwizera baramusubiza bati ntabwo twari twumva yuko umwuka wera yaje arababaza ati mwabatijwe mu batizo ki baramusubiza bati mu batizo wa Yohana
Pawulo ati Yohana yabatije umubatizo wo kwihana abwira abantu kwizera uzaza hanyuma ye ari we Yesu babyumvishe batyo babatizwa mu izina ry'umwami Yesu Pawulo amaze kubarambika ibiganza umwuka wera abazaho bavuga indimi barahamura abantu bose bari nka 12 ni ukuvuga ngo Pawulo yanyuze i Korinto anyura no bihugu byo haruguru no muri Efeso ageze rero asanga yabigishwa bamwereka ibyanditswe byavuze arababaza ati mwaha umwuka wera mugitangira kwizera baramusubiza bati ntabwo twari twumva yuko umwuka wera yaje bamubereye kwere bati ntabwo ibyo bintu rwose twari twakabyumva ntabwo twamenya icyatumye Paul ababaza ati ubundi mwabatijwe mu batizo ki ntabwo biriya ikigaragaza ariko nawe ushobora kwicara ukatekereza uvuga ati niki cyatumye umuntu yakubaraga nk'umuntu wizeye yarangiza akaza kongera gukweshyoninga kukubaza ati ariko ubundi warabatijwe niki cyatumye umuntu akubaza ndibaza ko ntabwo waba ugaragaza ko wabatijwe kugira ngo umuntu agire ikibazo ati ubundi koko warabatijwe reka dukomeze rero tureba nk'uko abantu bano Paul yahuye nabo mu gice cya 19 byakozwe n'uma akababwira ati mwabatijwe mu batizo ki turebe ubundi babo batijwe nande kuko bambwiye bati twege nta nubwo tumva ko umwuka wera yaje ambwiye ati mwabatijwe ariko twabatijwe mu batizo wa Yohana umubatizo rero wa Yohana niho Paul yasobanuye ambwiye ati Yohana ajyaga abwira abantu kwizera uzaza ati none uwo yaraje ni we Yesu bakimara kubyumva rero ako kanya nabo bahita babatizwa mu batizo wa Yesu ari nawo umubatizo w'ukuri Bibiliya ivuga bahuye rero na Paul ku gice cya 18 kijya kuzura intumwa Bibiliya ngo hanyuma y'ibyo Paul ava muri Atenayi ajya i Korinto nuvuga ngo niho yagiye ahura na Paul hariho umuyuda witwaga uhereye kuri 27 ngo hariho umuyuda witwaga Apollo wavukiye muri Alexandria bukeye agera muri Efeso yari umuntu w'intyoza w'umunyabwenge kandi akaba umuhanga mu byanditswe yari yarigishijwe inzira y'umwami Yesu yagiraga umwete mwinshi mu mutima avuga ibya Yesu kandi abyigisha neza ariko yarazi umubatizo wa Yohana ni ukuvuga ngo n'uyu nguyu Apollo nawe yari yarigishijwe ibya Yesu pe yari yarabyigishijwe mu byanditswe abizi neza ko bivuga ngo yajyaga aburana n'abayuda akanabatsinda avuga ati Yesu niwe Kristo akoresheje ibyanditswe byera ariko naho biratangaje uyu nawe yari yarigishijwe umubatizo wa Yohana niko Bibiliya ivuga mwene bagabo nawe yabwirizaga abantu ababwira uzaza ari we Yesu niwo ngo ntabwo ababwiraga ko ibyo bintu biringiye already byasohoye ahubwo nawe yababwiraga uzaza niko ibyanditswe byatubwira ngatangira kuvugira mu masinagogi ashize amanga maze Priscilla na Aquila bamwumvise bamujyana iwabo bamusobanurira inzira y'Imana kugira ngo arusheho kuyimenya ashatse kwambuka ngo ajye muri Akaya bene data baramukomeza bandikira abigishwa bamwakire nawe asohoyeho ubuntu bw'Imana bumutera gufasha cyane abizeye kuko yatsindiraga abayuda cyane imbere y'abantu abereka mu byanditswe yuko Yesu ari we Kristo ni ukuvuga ngo Apollo uyu nawe yari yarazi ibya Yesu cyane cyane no mu byanditswe akabasha kubisobanurira abantu ikintu ku kindi bakarushaho kwemera koko ko Yesu ari we Kristo ariko nawe yahuye n'umutego kuko yari yarabatijwe umubatizo wa Yohana nubwo ngo nawe yabivugaga abiposponinga nk'ibintu bizaba mwizere uzaza ari we Yesu Kristo ariko naho Bibiliya igaragaza ko hari abantu bamufashe ba Priscilla bamusobanurira nawe mu byanditswe arushaho kubimenya nicyo gituma rero yahuye n'ababigishwa Paul yavuze ati mwabatijwe umubatizo ki umubatizo babatijwe rero n'uyu nguyu wo kwizera uzaza niwe umubatizo wa Paul nawe rero ushobora kuba warabatijwe umubatizo wa Paul kavuga ati tuzakiranuka par exemple rero nitugera mu ijuru kandi ntabwo ariko ibyanditswe bivuga biravuga uwizeye Yesu Kristo agirwa intungane no kumwizera ako kanya ntakuvuga ngo ni ibintu bizaba mu ijuru tuzaba muri Yerusalemu nshya tuzagira gute na tuza ibyo bintu ukabiposponinga nk'ibintu bizaba igihe kizaza icyo gihe rero deja tutitaye ko wagiye mu mazi menshi cyangwa se hari ukundi kuntu byagenze wabatijwe umubatizo wa Yohana kuko nawe ubwira abantu kwizera ubuzaza nuko nkuko rero bigenda ubundi ubuzima turimo dukwiriye kubaho tubaho ubuzima bwa Kristo kugira ngo kuko tube twarabatijwe umubatizo
wa Yesu ariko nimba ari umubatizo wa Yohana ibintu byose turabyimurira mu ijuru bizaba anytime who knows biza tuzagira ibyibushye tuzagira gutya nuko nguko rero ubundi babatizwa umubatizo kandi deja ni ibintu tubamo ibyo rero nibyo Apollo yigisha yababwiraga nawe kwizera uzaza kandi uwo deja yari yaraje ako kanya gituma ababigishwa nabo baguye mu mutego uko Paul yabaje ati ntabatizwa mu matizo bati ni wowe wana kuko nta mwuka bino nta mwuka kwizera uzaza nta mwuka ahubwo twizera uriho niwe umubatizo wa Yesu Kristo reka turebe nanone igice cya mbere cy'ibyakozwe n'intumwa turebe ukuntu byabagendekeye Paul Petero arimo kubwira abantu ngo babatizwe batizwe mu izina rya Yesu ni igihe bari bari mu cyumba cyo hejuru ari ku munsi wa Pentecote abantu benshi bamwe barahazi haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro ururimi rujya kuri buri muntu wese bose buzuza umwuka wera batangira kuvuga izindi ndimi kuko umwami yabahaye kuzivuga muri Yerusalemu habaga abayuda n'abanyedini benshi bari baturutse mu mahanga yose ari munsi y'ijuru bibiliya ikomeza ibivuga noneho Petero abasobanurira ibyabaye abemeza ibya Yesu ariko Petero ahagarara nabo 11 ababwiza ijwi rirenga ati yemwe bagabo b'Iyudaya n'abatuye Yerusalemu mwese ibi mubimenye kandi mwumvira amagambo yanjye aba ntibasinze nk'uko mwibwira kuko ubu ari saa ya gatatu y'umunsi ahubwo ibyo murebe ibyi byavuzwe n'umuhanuzi Yoweli Imana iravuze iti uko niko bizaba mu minsi y'imperuka urumva deja asoje ubuhanuzi bwa Yoweli yuko mu minsi y'imperuka deja birasohoye nuvuga ngo nta yindi minsi y'imperuka ihari ahubwo yari itangiye urya munsi kuko ubuhanuzi tubajye ko akotinze ko burangiye avuga ngo uko niko bizaba mu minsi y'imperuka nzasohoka umwuka ku bantu banjye kandi abahungu n'abakobwa banyu bazahanura n'abasore banyu bazerekwa n'abakambwe bari barimo bazaruta ni ukuvuga ngo waba wibaza ati se mbese iminsi y'imperuka izaba ryari urabona ko tuyirimo deja kuko ahise akotinga ko uku niko bizaba none birabaye abantu buzuye umwuka wera ndetse nzashyira amahano mu isi nshyira ibimenyetso mu isi hasi amaraso n'umuriro no gucumba k'umwotsi izuba rizahinduka umwijima n'ukwezi guhinduka amaraso uwo munsi mukuru utangaje w'Uwiteka utaraza urumva kandi umuntu wese uzambaza izina ry'Uwiteka azakizwa ni ibigibi Yoweli yavugaga byari kuzaba ku munsi w'imperuka umunsi utangaje yemwe bagabo ba Isiraheli mwe nimwumva aya magambo ya Yesu w'i Nazareti wa muntu wahamirishije imirimo ikomeye n'ibitangaza n'ibimenyetso ibyo yakomeresheje hagati yanyu nk'uko mubizi ubwanyu uwo muntu amaze gutangwa nk'uko Imana yabigambiriye ibimenye bitari byaba mwambambishije amaboko y'abagome muramwica ariko Imana yaramuzuye ibohoye umubabaro uterwa n'urupfu kuko bitashobotse ko akomezwa narwo kuko Dawidi yavuze iby'uwo ati nabonye umwami ari imbere yanjye iteka ryose kuko iburyo bwanjye ngo antanyeganyizwa nicyo gituma umutima wanjye unezerwa ururimi rwanjye rukishima kandi n'umubiri wanjye uzaruhuka wiringire ibizaba nuvuga ngo akotinze Zaburi uko Dawidi arimo kubivuga ukuntu bizagenda urupfu rwa Yesu Kristo arimo abibabwira mu byanditswe nk'uko twabonye ko na Paul nawe ariko yajyaga bigenza yavugaga ibyo kuzuka kwa Kristo abibonye bitari ibyaba nicyo cyatumye avuga ko atarekewe kuzimu ngo umubiri we urakabora Imana yavuze Yesu natwe twese turi abagabo bo guhamya ibyo nuko amaze kuzamurwa n'ukuboko kw'iburyo kw'Imana ahabwa ubwiza yasezeranije ari byo Mwuka Wera none asutse icyo mureba kandi mwumva ni ukuvuga ngo Petero arimo akotinga uko Zaburi isohoye kandi ko ibyo bintu byose bibaye ko n'uriya wavugwagwa atari Dawidi kuko yabwiye ati n'igituro cye murakizi kiri aho ngaho iwanyu ubu yarabuze ariko yavuga uyu nguyu abantu bumvise ibyo bibacumita mu mutima nuko babaza Petero n'izindi ntumwa bati bagabo bene data mbese tugire dute Petero abasubiza ati nimwihane umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo ngo mubone ko babadirwa ibyaha byanjye kandi namwe muzahabwa impano y'umwuka nk'uko isezerano ryanyu riri ni ukuvuga ngo ahise ababwira noneho nk'uko Paul avuga turabibona mu kanya mu Bakorinto aho Paul aba arimo kuvuga ati nta rundi rufatiro ndetse naho twasomye mu Bayibuli avuga ko urufatiro ari ukwihana imirimo ipfuye
no kwizera niho mbese avuga ati nimwihane umuntu wese muri mwabatizwe mu izina rya Yesu Kristo mubone ko abandi ibyaha byanyu kandi namwe muzahabwa uvuga ngo rwa rufatiro byo pole ibyo umwanditsi w'Abaheburayo yavuze tudakwiriye kugumamo uvuga ko na Petero ahise ashiraho ni rwa rufatiro n'umuntu ashizeho ati mwihane mwize mu izina rya Yesu mwizere uwo ngo Yesu Kristo nkuko twabibonye hariya hanyuma muhabwe izo mpano z'umwuka cyangwa se guzuza umwuka wera nk'uko Bibiliya irimo bitubwira. Ni ukuvuga ngo rero na hano ni babatijwe mu izina rya Yesu kuko iyo ukomeje ugasoma usanga akomeza bakomeza gusenga bagera gute aba bantu bose bakimara kwizera Kristo. Ntabwo rero kubatizwa nk'uko twatangiye tubivuga nta ushobora kubatizwa mu mazi menshi ahantu uba muri denominasiyo runaka ariko ibyo ngibyo nta kintu na kimwe bisobanuye keretse ubatijwe mu batijo Kristo yavuze ariwo tuje kubona kuko Paul yigeze kubwira Abakorinto reka wenda nabo tuhasome arabwira ati ntabwo Imana yigeze intuma kubatiza abantu ati no ahubwo yantumye kugira ngo mbwirize abantu ubutumwa bwiza atangira avuga ati hano urugero rwabo yabatije ati abo ngabo ndibona batije ariko sinzi nimba hari ubundi kuko Imana itantumye kubatiza yandi magambo ntabwo Imana yantumye kugira ngo nyendubike abantu mu maso mu mazi nongera mbavanamo ati oya ahubwo yambwiye kugira ngo mbwirize abantu ubutumwa bwiza nubwo ngo ushobora kubatizwa mu batizo wo muri denomination runaka ubarizwamo mu idini iyo ari yo yose ariko ibyo bikaba bitaguhisha kuko nibyo Yesu yabwiye barabati ntabwo nimba mutabatijwe mu batizo nzabatizwa nta kintu twaba tukivuganye ati ntabwo muzinjira mu bwiza nk'uko mubishaka ahubwo kubatizwa birivuga ni ukwizera Yesu Kristo ni ukwemera urupfu rwa Yesu Kristo ni nabyo Paul avuga ko ari umubatizo abatiza abantu noneho icyo gihe ubuvuye mu matizo wa Yohana kuvuga ngo wenda bizaba ryari bizagenda bite reka dusome wenda gatoya turebe noneho umuntu yabwiriza ate kuko kubatizwa ubwo turimo turagenda tuva mu cyiciro cya mbere cyo kumva ko ari amazi bagushiramo ahubwo tukajya mu kindi cyiciro cyo kumva ko ari ukwizera ijambo ry'ubutumwa bwiza abantu bose babatijwe mu batizo wa Yesu nk'uwo twabonye Paul ntabwo twongeye kubona afata ababigishwa bigishijwe na Apollo ngo avuge ati ni muzero n'ubwo batize mu izina rya Yesu ahubwo yababwiye ibyo Yohana yavugaga ibyo ari byo ako kanya bahita babatizwa buzura umwuka uwo niwo mubatizo wa Yesu Kristo kuko babyemeye ko bibaye nawe rero niwemera ibyo Kristo akuvugaho uyu munsi nibwo urabubatijwe noneho bya bindi wabatijwe byo mu mazi biriya byo wabibatizwa nta kibazo kubw'idini ubarizwamo cyangwa se kubwa denomination ubamo nta kintu bitwaye ariko ibyo ntabwo biguhesha ubushobozi mpa kubatijwe mu izina rya Yesu wumvishe Yesu Kristo ukamumenya aho ngaho niho abantu bose bagomba kubatirizwa bakava mu mubatizo wa Yohana wo kwizera uzaza ahubwo bakajya mu mubatizo wa Yesu Kristo wo kwizera ibyamajije kuba reka dusome gatoya muri Yohana wa mbere urwandiko ibaruwa ya Yohana ya mbere turebe uko hari kuvuga aravuga ngo uwahozeho uhereye mbere na mbere uwo twumvise twiboneye n'amaso yacu kandi uwo twizeye intoki zacu zikamukoraho ari we jambo ry'ubugingo kandi ubwo bugingo bwarerekanywe turabubona turabuhamya kandi none turababwira iby'ubwo bugingo buhoraho bwahoranye na data wa twese tukabwerekwa ibyo twabonye tukabyumva nibyo tubabwira kugira ngo namwe mufatanye natwe kuko ubwacu dufatanije na data wa twese n'umwana we Yesu Kristo ibyo nibyo tubandikiye kugira ngo umunezero wanyu ube mwinshi nubwo ngo noneho uyu nguyu urabona uburyo arimo kubwiriza abantu ariko kuvuga ati wahozeho mbere na mbere bya bindi twababwiraga ubu ngo twarabubonye tumukoraho ibyo tubabwira ni ibintu turi byo ntabwo ari inkuru ntabwo ari amagambo ni ukuvuga ngo ari kubwiriza ubutumwa bwiza yiboneye ntabwo ari kubwiriza hari iyo usomye ibyakozwe n'intumwa dusanga abantu bita bene sekewa babwirizaga Yesu ariko bakavuga Yesu wo Pawulo avuga atari Yesu wabo atari uwo baza kuvuga turakwirukana mu izina rya Yesu uwo Pawulo avuga uri kumva ntabwo ari ibintu biboneye ariko uyu nguyu aravuga ati ubu ngubu twamubonyeho turamukoraho ni we jambo ry'ubugingo ubu ngubu niwe tubabwira kubabarirwa ibyaha muri we ntabwo tubabwira kuzababarirwa ibyaha oya kubabarirwa ibyaha muri we kugira ngo mugendere muri we mugendere mu bugingo bushya nk'uko Paul abivuga mu Baroma nk'uko twabibonye
abariko mugenda mu buzima bushya butari ubuzima mwabagamo kera n'ubuzima bushya bwo kumenya umwami Yesu Kristo. Reka dusome no mu Bakolosayi ibice cya kabiri kugira ngo turusheho kumenya ubundi kubatizwa ni iki, bigenda bite umuntu abatizwa ryari, nuwuhe mubatizo w'ukuri nk'uko abantu bahora babatise ko bano babatizwa ku gahanga abandi bakabatiza mu mazi menshi abandi ubundi nuwuhe mubatizo w'ukuri. None natwe reka turebe umubatizo Bibiliya yo ivuga ko ari ukuri, niwo turimo kureba. Abakolosayi igice cya kabiri wenda duhere ku murongo wa 12 aravuga ngo kuko mwabambanywe nawe mu mubatizo kandi nimo mwazuranywe nawe kubwo kwizera imbaraga z'Imana yamuzuye, kandi ubwo mwari mupfuye muzize ibicumuro byanyu no kudakebwa kw'imibiri yanyu yabahinduranye bazima nawe imaze kutubabarira ibicumuro byacu igahanagura urwandiko rw'imihango rwaturegaga ikarudukuzaho kurubamba ku musaraba, kandi imaze kunyaga abanyabutwari n'abafite ubushobozi ibahemura ku mugaragaro ibivuga hejuru bw'umusaraba. Nuko rero ntihakagire ubacira urubanza kubw'ibyo murya cyangwa ibyo munywa cyangwa kubw'iminsi mikuru cyangwa ku mboneko no kuziririza imboneko z'ukwezi cyangwa amasabato, kuko ibyo ari igicucu kibizaba naho umubiri wabyo ufitwe na Kristo. Ni ukuvuga ngo hano ari kubabwira nyine ko bya bintu byose bagenderagamo bitagifite ikintu bimaze, ahubwo bo babatirijwe muri Yesu Kristo bazurwa n'ubwiza. Niko twasomye ngo kuko mwabambanywe nawe umubatizo, nuko muri wa mubatizo mwabambanywe nawe kandi mwazuranywe nawe kubwo kwizera imbaraga z'Imana yamuzuye. Ni ukuvuga ngo rero nawe nimba warabambanywe na Kristo ukizera imbaraga z'uwamuzuye, nta handi bihurira no kuba bagushize mu mazi menshi nk'uko cyangwa se ngo tujye gupfa ubusa ngo abatizwa mu gahanga nibyo by'ukuri, ngo abatizwa mu mazi menshi nibyo by'ukuri, ahubwo nuko Paul yavuze ngo uko bari ko mwiyumva ko mwapfuye ku byaha kugira ngo mubeho kubwo gukiranuka. Nisomye hano ku gice cya gatatu ngo dukore niba mwarazuranywe na Kristo mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo yicaye iburyo bw'Imana, mujye muhoza umutima ku biri hejuru atari ku biri mu isi, kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba bwarahishanywe na Kristo ku Mana, kandi ubwo Kristo ari we bugingo bwacu azerekanwa namwe muzahera kumwerekanwa muri mu bwiza. Nuko noneho mwicishe ingeso zanyu z'iby'isi, gusambana no gukora ibiteye isoni no kurigira no kurarikira imyifurize yose ari yo gusenga ibigirwamana. Ibyo nibyo bizanira umujinya w'Imana, kandi namwe mwabigenderagamo kera ubwo mwahoraga muri ibyo. Nuko mwiyambure ibi byose umujinya, urakari n'igomwa. Ni ukuvuga ngo Paul aravuze ngo nuko rero mwazanywe na Kristo mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari iburyo. Ni ukuvuga ngo nimba wabatijwe icyo ni kimwe wapfuye, noneho nimba uzutse uzuka ushaka ibiri hejuru. Inyota yawe ari ukumenya Yesu wacu udukunda, inyota yawe ari ukumenya Kristo, kumumenya cyane kuko uko nguko ni kugenda ubatizwa. Nandi mbabwira nti bashobora kukubatiza mu mazi ariko bikaba nta kintu bizakumarira, bashobora kukubatiza mu mazi yaba menshi yaba yo kugahanga, kuko muri Bibiliya tubona nk'igisambo barakibwirije ako kanya Yesu akibwira ati turaba turi kumwe mu kanya muri paradizo. Ntabwo mu by'ukuri tubona ahantu wenda bajya kumwigisha igice bati uziga iki gice hanyuma unabatizwe oya, ariko kuko cyizeye amagambo Yesu, cyizeye ko Yesu Kristo ari we mwami w'ubuzima bwe ako kanya Gorigota, ntabwo byamusabye izo procedure zose zo kugenda mu nawe yashatse barambwiye bati tuzabana nawe ati nuzagera mu bwami bwawe uzanyibuka. Yesu arambwiye ati oya, wibitekereza nk'ibintu bizaba kera, ahubwo mu kanya nk'ako guhumbya turaba turi kumwe muri paradizo. Akibyizera ibyo rero ntabwo tubona barapfuye, bose barapfuye bihita bigaragaza ibyo bisambo byose byari ako kanya uwo munsi wari uwa mbere ko byari biri Gorigota, ngo niwo wari uwa nyuma wo kubaho kwabyo. Rero ahita ababwira ati ariko turaba turi kumwe, ntabwo rero tubona basubira inyuma kongera kumatiza mu mazi menshi. Hari abibaza bati mbese bizagenda bite nintabatizwa mu mazi menshi cyangwa se ku gahanga, umubatizo w'ukuri ni uwuhe? Mu by'ukuri ntabwo tubibonye muri Bibiliya yuko itwoburija gukora umubatizo wo kugenda mu mazi. Ibyo ngibyo bikoze it's okay, nta kintu bitwaye, ariko kumenya Yesu Kristo wapfuye akazuka, uwo ni umubatizo w'ukuri. Uwo rero utawubatizwa nta kintu na kimwe, nta kundi kuntu bizagenda. Bene Data rero tuzasubira ubutaha turimo tureba
noneho biriya byose twabonye mu gice cya gatatu cy'abihuraya buri kimwe cyose tujya tukivuga ukwacyo muzadukurikire murakoze cyane.